ikipe ya Barcelona yagendaga ibyegeza imbere bizi ko City ikeneye miliyoni 80 kwera ko yagiraga ngo ibandiri ya Ferran Torres banzirangire yakira amafaranga ikomeho bakavuga ati nibyo pe atiraza kugura Rodri atazagura Julian Alvarez azavaye ariko muragira ngo izigende yabereka yatwaye uzoki hamwe yakanyumbye ku mufuka yandi iyi faranga ntirivuga konte za Barca zira accessible ku byo umuntu wese zibona ifaranga ntirivuga ibyo Barca ko zirabizi warekura Robert Lewandowski ukarekura Ferran Torres zimwe kiretse ugiye kugira umwaka w'imikino udakina baguze Anthony Gordon ave byihorere miliyoni 70 byanga bikunda iki ni ikindi kimenyetso kereka Atletico kiri bugurisha baguze Karim Adeyemi 27 ni ikindi kimenyetso cyerekana ko iyi kipe twa Atletico Madrid buri kuri umukino ibyo byihorere ndabikubwiye ejo ngo yakoze wabonye nyamara transfer ya Atletico ya Alvarez wabonye irashoboka cyane wabonye ukuntu ejo yakoze imyitozo Julian Alvarez ariko abantu babana nabi pe Chabenji transfer ishaka kuzarangira adasohotse abakinyi bagiye bari kumva iby'umutoza ababyumvira inyuma hagaze wenyine nazi ko badashaka no kumusuhuza ngo agomba gusaba imbabazi ntibashaka no kumusuhuza ntibashaka no kumwumva Julian Alvarez ariko attention attaque yose ya Barcelona irasohotse mu mwaka umwe w'imikino usoye Robert Lewandowski aragiye uramusezereye ndetse na Ferran Torres uramwitangira mugurishije Rashford ndeka mbarabo babiri wenda mbwira uburyo yaba yaraguze ku buryo yatangira umwaka w'imikino idafite mu ndi mukinnyi wataka ubwira bisigaranye Rafinha Anthony Gordon na Karim Adeyemi na Lamine Yamal boss Lamine njyewe ndabifata nk'ikindi kimenyetso kinyereka ko Julian Alvarez azakinira Barcelona cyangwa se niba byanze izashaka ikindi gisubizo ariko igomba kukibona cyo kurata barakona uyu munasohotse witwa uyu musore Ferran Torres ku giciro bikiza aya mafaranga ni mazima miliyoni 50 niho ndiko basubije zo City yamuguze 5 bahombye cyane ko ntacyo bitwaye abaha ibikombe bibya champion ariko ni range nziza umuntu utari umutitirere amafaranga yo gura Alvarez inoza Barcelona yakusanya irayafite rimera yegeranya neza yitonze gake ko ngiye kubona uwitwa Casado ngagiye kujya muri Saudi Arabia nawe ariko nanone uwitwa Casado ngagiye kubona 40 n'iziburayi zarezaze kuyagezaho muri Saudi Arabia ngo abonye ufa 40 wibuke ko Atletico Madrid nayo witwa Victor Fort wibuka ko wari tayari gusohoka yarayabona ahubwo aranazima wibuke Atletico Madrid ko nayo yavunikishije Alexander Sorot nije ku isoko nayo azagaruka mu kwa 10 nije ku isoko rero Tom Martinez nabonye ari igiye kujyaho Atletico ahubwo Barca na Atletico yavuze ko ngarawutana imujya wazatangiye kugira ubusya kabiri atari kwitegeza ko bishobora guhomba rega n'umukinnyi groupe yamaze kumutera icyizere umutoza akaba atashaka kumureba n'ijisho na rimwe muraboneka kagenda byo kabyikarangira Barca ishobora kuza kungukira muri uyu mushinya w'abakinnyi ba Atletico mw'abantu uyu mushinya w'abakinnyi ba Atletico n'umutoza wa Atletico Barca yabyungukiramo bakavuga ati mu murekure uyu mubano mubi w'umutoza n'umukinnyi Barcelona yabyungukiramo zikaza ari ryitatu cyangwa iryitanu zigataha nayo ikajya gushaka Atletico se kibura abakinnyi ikibura abakinnyi gusa biramutse bishoza Barcelona itarangiza na Vitus Osimhen Atletico irabizambye iramujya nibiramuka birangiye itarangira dore nguyu yanguye ibitekerezo bindi byimuriye kuri uyu ese sinabonye ejo bundi Barcelona imuvugwaho uyu nguyu we noneho ngo abantu bo n'itede birabati ntacyo tugushinja turifuza kugumana nawe imyaka yose ariko uramutse ukeneye kuba watubwira ngo uzaze bitwibwira uti ndumva nshaka kujya ntitushaka kukwangamira kuko uzi ko imutipa mugize kapiteni wa gato mateka ya Inter de Milan makapiteni bamateka batatu Inter de Milan maze kugira uyu nguyu yawangiza wa gatatu nyuma ya Zanetti ntacyo atayahaye ariko nyuma ya Zanetti ntacyo tatanze yamutanga igasigara inde n'ukuntu yagiye muhishahisha rero urabwira ko nyine kugira ngo bavuga ati ntago twakivuza ko nawe utishimye uramutse yifuje kugenda twakumva ibitekerezo byo ko ntacyo tugushinja Lautaro Martinez n'umwe mu bantu ikipe yahishe rwose kandi agakora ibi ariko zikugize kugira imibare ya Ballon d'Or nuko yabaye mu Butaliyani ikibazo cye twagize kugira imibare ya Ballon d'Or uko yabaye mu Butaliyani umukinnyi yararenze uzi ikibazo yaje 2020 bagiye kuri finale uzi ikibazo Lautaro yagize Benja amakipe menshi yagiye yifuza abantu nimero 9 noneho uyu nguyu bakamubara nka nimero 10 ugasanga ikipe izi zikomeye
ziratinya kumwizera nka nimero 9 wenyine yataka ugasanga rero ntabwo wambwira uko umukinnyi ukora back to back mu bitego 20 19 23 25 buri sezo muri shampiyona utute competition bari mu bitego 30 ngo ubwire ngo ukina igihugu nka Argentine ari umutitireri geza aho yicaza Julian Alvarez so ngiye mbona nyine habaye kutamwizera ariko ni umukinnyi ukomeye ubwo ngibyo ngo kuri FC Barcelona mu kanya gato ya rwose bamaze kurangizanya na Ferran Torres ubwo dutegereje ni transfer rye navuga ko isa nkaho yatunguranye ku ruhande rwa Barcelona kwa kundi umukinnyi yagira ibitekerezo bisohoka muri equipe mu gihe gitoya sinakereza ko wenda umwaka w'imikino warangiye babizi cyane ko Ferran Torres azasohoka akagenda ikindi igikombe cy'isi arakandi gaciro cyamwongereye ku gitego yatsindiye Espagne kibaye igikombe cy'isi none ikindi agiye mu ikipe tuvuga ko iri mu bihe byayo naye mba meze nk'imuri Espagne yagiyemo meze nk'imuri Espagne ni Espagne nayo muri Espagne nayo urabona rero yuko kumutakaza by'ubwayo yagiye muri Paris Saint-Germain ni ikikwereka ubunini bw'umukinnyi FC Barcelona itakaje navuga ngo yakwiye kuba uyu mwaka ari busigare mu gihe Robert kuko urarwana no gusimbuza Robert Lewandowski na Ferran Torres icyarimwe ni akazi gakomeye ku mutoza wa Afrika gakomeye cyane ariko nta nubwo biri buze ko ngo byibuze muri sezishize atakaje ibitego 30 by'abantu babiri Ferran Torres na Robert Lewandowski ibitego tarante biragiye ibyo biragiye mu gihe cy'imvune za Robert Lewandowski Ferran Torres yabaga hari agatwara Lewandowski akagaruka agasubira mu mwanya we Torres kwamukenera mu minota 10-15 akaza akagitsinda ahubwo niba ari ibikunda bombi ibashije kubinjiza Alvarez na nibo numwe ariko ngira prefera Lautaro impamvu prefera Lautaro nuko buri umukinnyi ushaka kumara nkuko nasabe garuka gwa mu kanya mu gihe ushaka kumara sezo zirenze 3 agisubiramo ya mibare muri equipe itwara igikombe muri shampiyona mu ikipe y'igihugu bigaragaza ari mu bakapiteni ntago yaza ngo akore agwe nk'ibya Lewandowski ariko ni wa mukinnyi wundi muri profila ya rutezamu ushaka kugwa ibyo bitego ngibyo rero kuri iyi transfer ariko Rodri we Fuad bikomeje kwanga kuko miliyoni 55 bari bashizeho City yazanye ibiri kwange bwose no wa Barca ibyangwa byose ibyanga by'iragose bino kugira ngo reka transfer barazicuruza ku munsi w'ejo azaba ari mu myitozo ya Manchester City barazicuruza ninde Rodri yego barazicuruza ariko nanone City yaryamye ku kintu cyitwa ko nibyo Real Madrid yavuyemo Barcelona ntabwo tuzakwemera kumugura hasi kandi bamaje kugaragaza ko nawo umukinnyi w'umushaka ntabwo tuzakwemera kumugura hasi ya miliyoni 60 byibuze bakavuga ko amafaranga bari ikipe ya Manchester City yakwemera ari miliyoni 70 z'amayero ni make ya paraporo wiguze izayageza izayishi ko 70 bayafata ni make ya kuri Rodri ni make ibi ni iby'abakirana babizi ni cyanyigiye no kugira ngo babanze bacuruze bitangazamakuru bitangaza byabwiye ati mweretse umuntu ufite Ballon d'Or na World Cup wire ntago twamucuruza gutyo mwihanganye gatatu banje dutetize isi no mu cyumweru no mu kinyo wa Barca barahurira ngo bite baramedene bashyize amagabo kati nyabona mwiduhombye muri tudo turangiza akazi ni umukinnyi wa Barcelona bose ntibakorana nizo hako Barca nayo ahubwo niramukibonye ikabona nuza Alvarez na City uzageyo ku buryo ushobora kwishimira ko pre-season irangira Barca izatangira muri iyi weekend shampiyona Hansi Flick yifuzaga ko agomba kubona abakinnyi n'ubundi ejo azaza mu myitozo ntago azakora n'ikipe ya mbere kuko afite imvune nuko reportinga kwera ko time igi bamuhaye ukaracyari umuntu ufite amasezerano ya Manchester City itariki bagomba kuripotingira ubu umunsi w'ejo azaza ariko n'umuntu ntagazaje kwitoka afite imvune ko n'ubundi nabone na Hans Flick barabimubwira na Hans Flick arabivuze azaza agira igihe yitonda kire na unubundi ne Barca mutwara nangane yamukoresha imyitozo ntiyamukinisha champion ibyakunda aracyafite imikino nk'itatu ya champion dahari ibyo birofisha nejo muri City azaza kuripotinga kubera imvune afite ubwo City igomba kuzakomeza ikabyitaho urikumva ikamuri igihe cyo kuripotinga kizaba cyageze ku itariki bamuhaye akazi agomba kuza ku kazi ariko nagaza baje kwitoza ko afite imvune ko na Barca nayo yagiye ati na nundi ni yanaza tuzamureka abanza akire neza
akiri kuko n'ibindi mikino itatu biroviyasi ko imikino itatu ya La Liga ya Barca atazayikina mu gihe aba agiye muri ku Barcelona. buryo iki giciro bata aricyo azagenderaho cyangwa we ni kukubwira ko bamaze kumvikana ko nta kantu ko k'akamaniyeri zitigeze kuri zingahe k'akamaniyeri ku mundi ayo bazumvikana arahari arazwi bazanamugura kandi 65 City yazigejejeho. oya Barcelona cyangwa City iryamye kuri miliyoni 80 z'amayero Barca igeze kuri zingahe 55 bari gupfa eshanu. oya ndi kukubwira yuko Nasiri uvuga ngo ibintu bya transfer ntibari bavuze ko ari 60. uyu mukinnyi azakinira Barcelona n'ibintu barimo barabizi n'igiciro bazacyumvika ntabwo bahita babwira ngo bid ya mbere tanga yanga byemera gutanga imwe kuzi kuzayageza Fuadi ibyo ni ibivugwa n'ibindi rega bivuga oya ibyo uvuga ngo barabizi ni nk'uko twavugaga ngo azakinira Real Madrid ngo yemereye Real Madrid ngo yayihaye ijambo ngo nta yindi kipe yakinira yo muri ubu se Espagne Madrid zabigarukamo nyine ni oya ngicyo nshaka kukubwira aya makipe ntabwo ari uko abiziranye ahubwo bari gupfa amafaranga. Barcelona ni gutanga miliyoni 55 harimo na Madonis nako nayo natanga urusenge City kandi yari yamutangiye 60. City kavuga iti zari 35 Real kirimo City kavuga iti ni 80 nta Adonis nta by'amipengeri ngo azitwara neza azajya gute dushaka turashaka miliyoni 80. City irimo irahenda cyane bategereje kandi imbere yari yabyoroheje bategereje bidi ya Barcelona ya gatatu kuko ya 45 plus 5 yari yanzwe iya kabiri ya 55 yanzwe iya gatatu biri kuvuga ko Barcelona ishobora kuzahereza mu cyumweru muri weekend no gutegereza tukareba ibya Rodri bivuga ko Manchester City nayo igomba kugurisha Rodri ari uko yabonye uzamusimbura ahubwo si cyo kwibaza umusimbura we ko bavuga kuri Ayubu Boadi dire yarayiprogressinze cyane yabivuyemo irabihagarika City miravunana miragwana muri iby'uyu musore Malo Gusto nkuko Fabrice Yankins abitangaza nuko Paris Saint-Germain irashaka kugura umusore Malo Gusto. Karano gushyira shirafu hakibena Malo Gusto nabyo nuko rubuga amakipe byange pe hajya na sera cyane eka oya nahoshe na pe nizigaragambye nyama zigaragambye hagira igenda isobeke ngaho nyumvira ko ramproso na shirafu hakimushyira Malo Gusto bakavuga ko ikipe Korean Mendes ushyiraho Digne ya makipe garagambye Champions League ya gatatu barayitwara nyuma barayishaka bakavuga ko uyu musore ikipe Chelsea yamushize ku isoko ndetse ngo hagaze agaciro ka miliyoni 75. igiciro cyo yagishyizeho mbere ngutazifite ngo nta 75 ujya zishyizeho rwose ngutazifite ngo nta na City nayo barabwiye ati nawe nizo uzazana Madrid wewe wagiye kwa Ndamfizi ko wabonye utabiva mujya kwa make Barcelona ko mu Barca yaguzuye ninde Barcelona Gusto shire kunde ukuri kuri miliyoni 40 ngongera utararengagura Gusto nabampomba fani banze shire priority ko ntuzo ko kuri bazaza Barca wamba uruganya muri deal ya Gusto ndakwinyi Barcelona Cancelo ko ndakwinginze ngira kuri deal umuntu witwa Gusto oya Cancelo se bakamushyira gatatu se yakina ariko zakina na kabiri niwe mwiza akina na kabiri ariko gatatu ya Barcelona gatatu niwe mwiza oya deal yanuze nibareke Paris Saint-Germain mutware Malo Gusto n'umufaransa ni kimwe imunaza umupira ariko ikindi cya kabiri birashoboka ko Chelsea yamurekura oya kumurekura byo bitayari nta kibazo cya gatatu azakina kwa Paris Saint-Germain ariko Barcelona wamba bariko ni mutware abo Paris Saint-Germain irabona muri kona Malo Gusto yinjiye muri kuri kabiri ya Barcelona ukuntu yabigenda Daniel Alves ikipe zikwiye kubyitambikamo cyane cyane zishaka gukina Champions League kabaye birakomeye harya kabiri ya bani ikinaho ikinaho ubwo kubera baraguze na Joshua Kimmich ubwo ni Stanisic na Conor Dreme ndavuga kabiri bagiye kujya nibo nyine gatatu ni Tebron si bumoso si bumoso inde Nathan Brown Tebron ni bumoso kukubwira ngo Nathan Brown ibumoso na Davis iburyo ni Stanisic na Conor Dreme abose Malo Gusto arabarusha bose se ntiyajyamo akabarusha Bayani igiye kwa Bayani Barcelona z'ikipe zikeneye Malo Gusto cyane Bayani na Barcelona zari z'ikipe zikeneye Malo Gusto cyane ariko nyine City nabwo namwinjiramo n'ubundi sinaguma nuramba Barcelona iri gushaka Cancelo
nose ubu nka City n'uburezi ntiyakinaga gatatu agome gatatu nka City irareba hehe umutoza Enzo azakomeza guhengeka Mateus Nunes ubwo se iragura Enzo w'iryibiri yongereho 7.5 irafite yongereho irabisoyuma iragura aba mediateri babiri yongereho 100 za Boad ntigiye kwinjiza magana ngahe nisohora Rodri nisohora Savinho nisohora Tirani ifaranga irabiyinjira hafi miliyoni kuri ya yanda sanga nisohora nisohora Savinho irashaka undi mu winga nawe shaka Savinho Inesi izakinisha Semenyo gusa n'ubundi bose banuzo bazabakina umusimbura we muri bari abantu bamwongereza w'inshuti yacu zabakina Foden cyane bose ni bahari nana namwibagiwe nawe iyo nguko eko Paris Saint-Germain bayihagarikaga ifite ba Marogusto cyava kubwisukuri none ugenda kwimvatinga muri Mediane sha kabyumva kubi kuko abone bano boyinga babiri ba Chelsea bano ba fullbacks Maresca akabakibotoje byo kwimvatinga muri Mediane none muri Paris Saint-Germain mutwe tunika bituzi kubi aya bayihagarika yipeje gutugura Marogusto bayihagarika ariko ko ifite ifaranga ko ibitwaye incuro ebyiri icyo koza none ikipe nziza abakinnyi bose barayifuza pe igendera ahubwo ajye kwikorera amafaranga